Uri wariye urayi uri. Ayo wajya urya nk'abagabo. Ntiwangaburiye. Maze ibyo ni ibiki? Cyakuye inzara mfite, mana, noneho ibintu biri mu rugo ntabwo. Batetse iki? Batetse se birahari? Bateka ibiryo bidahari. Ihangane nyine. Mama Kabosi. Soni. Mama Kabosi. Mama Kabosi se ntakumubonye? Ah, Mama Kabosi. Mama Kabosi. Kariwe. Mubona mama. Mama Kabosi, muraho. Yawe, Yesu ashimwe. Amakuru se abasore? Kuri yari meza pe. Mama Kabosi nakweba. Nakwebemeye. Nayo namenye. Ababosi bakabosi tubonye binjirana ibikobwa hano. Zibino wakoze. Yeza kuba ari n'umukobwa umwe. Abakobwa benshi. Kabosi Elisi n'abakobwa babiri we. Ni sawa. Ubu uransabwa mu buzima bwanjye. Uransabwa mu buzima bwanjye. Uramusabwa mu buzima bwe. Ariko nawe aragusabwa, aragusabwa. None se kandi gusa ntabwo bari kwandika ubutumwa bite? Kutumvikana kandi. God have mercy upon us. Ntabwo kabonetse, ntabwo kabonetse. Cyaza urasekeje kabisa. Sekeje se nikatuma. Ahubwo uri aka kantu ufite yifata nimba wari ubikoze no jisita zigaragaza ko wamufashe ukuntu nabikunze shu shu nabikunze shu nabikunze shu pe nabikunze. Ntabwo bito byawe. Samabuja. Elise na Kabosi bari he? Kabosi bari hariya ruguru gato, mabuja. Ruguru he? Nyine urakatamo gutya hariya mu Ukaba wicaye ahangaha utazi n'aho bari? Oya, njye nababonye, bari hariya. Niho bari? Ni uko nanjye gutunganya. Kabosi baramwishe. God have mercy upon us. Ujye ukora wabitekerejeho. None se ibi bintu twabirose mama aramutse naje ikibazo nta kibazo nagiye yatanze. Ibi ni ibiki murimo? Ibi ni ibiki murimo? Akagayinda tugiye. Ibi ni ibiki murimo? Ibi ni ibiki muba muri gukora? Niko mukobwa waje ute wowe? Ariko mana, njye nibo bampamagaye. Baguhamagara bakubwira ngo iki? Reba, aba ni abana, nawe uracyari umwana. Ibi bintu ni ibiki kandi mutangiye? Bashyigikira ngiye mu mabi nk'aya ngaya? Ntabwo ibintu nabibashyigikira. Ko bambwiye ngo banabirose. Ngo babirose ngo iki? Wow, abahungu banjye mwakuze kweri, byiza cyane, good, mukomereze, mukomerezaho, ibyo bintu ni sawa. Nabitekereje ute se, bana banjye? Ni ubwa mbere se hafi mama, aka ni ubwa mbere. Reka da. Tugiye turabikora. Ye baba we, Elise na Kabosi, ubu mwabyongoje mu Tubibona ubuzima umuco. Koko se mwamaze gukura none? Eh, ahubwo mama nta nubwo duteye isoni, ubu reka nzihita mufata. Muterura rero. Njyewe mwarose bashyigikira mu maba ameze gutya? Ubwo twaje turi kumwe n'uyu mukobwa, uratubwira ati mufate nta kibazo, ukoma n'umumaro turishimye. Tuba mu rugo vuba, ihuta vuba, ihuta nawe mu rugo, ihuta. Mumukunda mwibiki? Tugende, tugende, muracyari abana. Ye baba we, ibi ni ibiki noneho? Why are you running? Jesus. God have mercy upon us.